Haleluya. Mbese mwiriwe. Reka dushime Imana twese, kandi biradukwiriye ko dushima Imana kuko kuba tugejeje uyu munsi si kubw'imbaraga, yemwe si kubw'amaboko, ahubwo ni kubw'ubuntu bwayo. Izina ryayo rihimbazwe. Biragaragara ko iminsi igenda iducika ishira yagenewe aya materaniro, ariko se mu minsi yose itambutse ubwo wazaga hari icyo wungutse, hari icyo wamenye. Icyo ari cyo cyose ijambo rimwe ku munyabwenge rirahagije. Ntabwo akaryoshye rero gahora hehe, niko bimera. Ariko iyi minsi dusigaje nayo kubw'ubuntu bw'Imana ubasha kugira icyo uyungukamo, ubasha kugira icyo ubonamo. Ntabwo Imana idusezeranira yuko tuzahorana amahirwe muri iyi si ya none turi imbere yayo mu rusengero duteraniye hamwe, ahubwo tubwirwa iby'iminsi mibi, iminsi y'imperuka. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo mu gihe cy'imperuka hazaza iminsi mibi, ibihe birushya. Reka rero twebwe abaje uyu munsi dushima Imana, kandi mbabwira yuko itorero ry'Imana ntabwo risinziriye, riri maso. Abamarayika bera bari maso kugira ngo baririnde. Dore rya sezerano ryasohoye. Murabibona? Ndibwira yuko abantu bakunda ijambo ry'Imana, bakunda gusoma. Iki ni ikintu cyiza gikomeye, iyi ni impano ikomeye Imana iduhaye, ni akabando k'iminsi kazadusunika mu gihe kiri imbere. Iki gitabo gitukura ni icyo mwategereje imyaka myinshi, none kiraje, cyitwa inyandiko za kera cyangwa se inyandiko z'ibanze, les premiers écrits, early writings. Iki gitabo mureba cy'umuhondo, ubwo gifite na kigenzi cyacyo, ni ubutumwa bwatoranijwe. Uyu ni umuzingo wa kabiri, ubwo ejo muzabona n'uwa mbere. Hanyuma hari ikindi gitabo kindi muzabona, ni icyitwa Abami n'Abahanuzi. Ku bantu twari kumwe saa 5 ku isabato, amagambo twize menshi niho akomoka. Rero uyu mugoroba ntabwo ndi bumara umwanya munini mpagaze aha mbwiriza, ahubwo ndabaha urubuga kugira ngo mukurikire icyigisho cy'ubuhanuzi. Ariko buri muntu wese nzi neza ko akwiye kugiha agaciro, kuko niyo waba uri umushyitsi ukeneye kumenya ko Yesu atakiri agahinja nyina acigatiye. Ntabwo Yesu akiri wa wundi wagenderaga ku ndogobe, intumwa na rubanda basasa imikeka n'ibitenge n'ibintu byose baririmba ngo hahirwa uje mu izina ry'Uwiteka. Ayo ni amateka yarangiye. Ntabwo Yesu akiri wa wundi umanitse ku musaraba. Abamuhoza ku musaraba ni abashaka kuvuga mu rurimi rwa Satani ruvuga ngo Satani yatsinze Yesu, ariko baribeshya. Yesu ntakiri ku musaraba, ntakiri mu gituro, Yesu yarazutse. Yesu tuvuga ntabwo ari wa wundi tubona ahagararanye n'intumwa mu kanya bakikanga bati noneho umenya ari umuzimu, ntabwo ari umuntu. Oya, ayo yose ni amateka yarangiye. Yesu tuvuga ni Yesu uri mu buturo bwera bwo mu ijuru, ahera cyane, aho yicaye nk'umucamanza, kandi akahaba ari nawe avoka wacu. Ibi ntabwo ubundi mu buryo busanzwe bijya bibaho.
ntabwo bibaho ko umuntu yakubera umucamanza ngo narangiza kubere n'umurengezi, ntibishoboka. Ariko kuko Imana ishobora byose, ibyo byose muri Yesu birashoboka. Yesu niwe uduhumuriza tubwira ati, bana banjye bato, nimukora icyaha dufite umurengezi kuri Data wa twese, uhora atuvuganira kuri Data wa twese. Rero Yesu urahera cyane, dukwiriye kumenya ngo yagiyeyo ryari. Ese ni iki cyabaye Yesu ajya kujya ahera cyane? Ariko se ubundi aheraho harazwi? Ese ubundi ubuturo bwera ni ikintu cyaba cyarigishijwe abantu cyane, keretse abadivantisiti umunsi wa karindwi. Ariko ku bandi mwihangane, kuri benshi ni amahundo y'ijoro, ni ibintu bitigeze bivugwaho cyane mu matorero menshi. Kubera iki? Kubera iki ubuturo bwera butigishwa muri ayo matorero yiyitirira Kristo, yiyitirira Bibiliya? Uramutse wize ubuturo bwera neza, uzasanga ko inama y'agakiza yose niho iri, igaragaza icyatumye ubuturo bwera bwubakwa. Kwari ukugira ngo Imana ize iturane natwe, Imana ize ibe muri twe. Niwiga ubuturo bwera, uzasobanukirwa neza ko icyaha ari cyo cyatumye umuntu asabwa gupfa kugira ngo yongere abeho. Ariko si we wapfuye, ahubwo Imana yatanze incungu, ibanza kuba intama, ibanza kuba ihene, ibanza kuba inuma, ibanza kuba ikimasa, ibanza kuba igitambo kiva amaraso, kivuze ngo kuko mwakoze ibyaha, Bibiliya iravuga ngo umuntu ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Kandi ibihembo by'ibyaha ni iki? Ni urupfu. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu. Rero umuntu yagombaga kwigishwa ukuntu azacungurwa binyuze muri gahunda y'ibyaberaga mu buturo bwera. Aho mu buturo bwera rero niho ngira ngo twiteho cyane, tumenye ngo ese umurimo wahakorewe wakorwa gute? Ubuturo bwera bwari bumeze bute? Turaza kububona mu kanya. Ubuturo bwera ntabwo bwatangiye ari urusengero rwubatse neza, rufite inkuta, rufite igisenge, rufite isima hasi, rufite oya. Byatangiye ari ihema rwose risanzwe. Iryo hema mo imbere hari ibikoresho bihakorerwa kandi byahashyizwe, ariko hakaba n'uruzitiro ruzitiye iryo hema. Aho mu ruzitiro utarinjira mu ihema habaga ibintu bibiri. Habaga igikarabiro, hakaba n'igicaniro, ko mufite ubwoba. Habaga igikarabiro, hakaba n'igicaniro. Igihe rero wabaga winjiye, ahantu wabanzirizaga hitwaga aho waheraga, oya, winjiye mu ihema, aho winjiraga winjiye ubwo hitwa hera. Aho hera rero habaga iki? Habaga ameza y'iki? Ameza y'imitsima, imitsima 15, imitsima 7. Hakaba igitereko cy'amatabaza cyangwa cy'amatara 20. Angahe? 7. Ikindi cyabaga aho hantu hitwa hera ni iki? Reka da, birashoboka se? Twavuze igitereko cy'amatabaza, twavuze ameza y'iki? Y'imitsima. Ikindi ni iki? Reka da. Ubu rero muyobozi Evari, nukongera rero tukiga rero. Habaga icyotero, sibyo?
cyangwa se wenda nimushaka murebe uko mwacyita wenda n'igicaniro se cy'imibavu se birashoboka ko ikinyarwanda cyacu atari cyiza muri ubwo buryo. Ibyo byabaga aho ngaho, hari umwenda wari uhakingirije, iryo hema ryari rifite ibyumba bingahe? Bibiri. Hirya y'uwo mwenda hari ikindi kintu cyari gihari gikomeye. Habaga iki? Isanduku y'iki? Isanduku y'isezerano. Hanyuma iyo sanduku y'isezerano ifite ibimenyetso bindi byayirangaga bituma itamera nk'andi masanduku. Hejuru yayo hariho ibishushanyo bibiri by'abamarayika bitwa abakerubi, kandi bicuze mu cyuma gisize izahabu. Hanyuma hagati y'abo bakerubi uko ari babiri habagamo iki? Habagamo ubwiza burabagirana bw'Imana bitaga. Hanyuma mu isanduku imbere harimo iki? Harimo ibisate bibiri by'amabuye yayandi yanditsweho amategeko ngahe? 10. Ariko ntabwo ari ayo gusa, harimo n'iki? Urwabya. Harimo n'iki kandi? Ariko muri abanyeshuri beza, harimo n'inkoni ya Aroni. Ubu buturo bwera bwari ikintu gikomeye cyane mu mibereho y'Abisirayeli mu bijyanye no kuramya Imana. Kandi imihango yakorerwaga aho hantu, munyumve neza, yabaga ifite impumuro y'ubugingo ku bantu bazanye imitima imenetse bashaka gusabana n'Imana no kwihana ibyaha byabo. Ikaba kandi n'impumuro y'urupfu ku bakerensa ubuntu bw'Imana n'agakiza kayo. Ntabwo ubuturo bwera bwari ikintu cyoroshye mu bwenge bw'Abisirayeli. Ntabwo Imana yashakaga ko ubuturo bwera buba ikintu bamenyera bahora babona nk'ikintu gisanzwe. Oya, uwabagaje aho hantu yabaga agomba kuza yitekerezaho, yiyibazaho, azanye ihene, azanye intama, maze akegera umutambyi akamuhereza icyuma. Wa muntu akarambika ibiganza bye ku mutwe w'intama cyangwa w'ihene, akatura ibyaha bye byose. Yarangiza ubwe akaba ari ufata icyuma akisogotera iyo hene cyangwa iyo ntama, hanyuma ayo maraso y'iryo tungo akaba ari umutambyi afata akajya guhongerera wa munyabyaha, kugira ngo uwo munyabyaha atahe ababariwe iki? Ibyaha bye. Ariko nubwo ababariwe, ntabwo intama yo ibabariwe, ahubwo intama yigenje ite? Irapfa. Mu yandi magambo, ntabwo Imana ibabarira icyaha, ahubwo Imana ibabarira umunyabyaha. Icyaha gicirwaho iteka. Ntabwo Imana ibabarira, nubwo dusenga tugashyoma tukabivuga ukuntu Mana tubabarira ibyaha byacu. Oya, ntabwo Imana ibabarira ibyaha, ahubwo ibabarira abanyabyaha. Ariko ibyaha byo bigomba gucirwaho iteka. Iyo ntama, iyo hene, iyo ntama yabaga ari igitambo gishushanya Yesu uzaza akaba ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari hehe? By'abari mu isi. Rero muri make nagira ngo mbabwire ko Yesu ari ku musaraba yaravuze ngo byose bigenje bite? Birarangiye. Haba hatangiye ubuzima bushya. Noneho umukiranutsi akaba agomba kubeshwaho gusa no kwizera icyo Yesu yamukoreye, atari imirimo ye imukiza myiza, atari amaraso y'ihene cyangwa y'intama, ahubwo tukaba tuzi ko dukizwa gusa binyuze muri Yesu Kristo. Nta rindi zina rero. Yesu asubiye mu ijuru yagiye ahera, ariko igihe cyarageze arahimuka ajya ahera cyane. Nagira ngo mbwire bene data bamenyereye ubu butumwa n'ibi byigisho ko uyu mugoroba hari ikindi ugiye kubona utaruzi.
uriya mwaka w'844 ni umwaka Satani yategerezanyije amatsiko, ariko yibaza ukuntu bizagenda. Nubwo wabaye umwaka wanyeganyeje isi, abantu bibwira ngo niwo mwaka Yesu agiye kuzamo, ariko Satani we ntiyicaye, yateguye ibitero bikaze kugira ngo ayobye uburari mu bwenge bw'abantu batazamenya icyo ijuru rigiye gukorera abari mu isi. Niyo mpamvu rero icyo gitero turarebaho umugabane wa mbere, ejo nibwo tuzabona umugabane wa kabiri, turebe ngo mbese ko Yesu yavuye ahera akajya ahera cyane gutangira urubanza, hagati aho uwo mwaka byagenze bite? Bamwe muratangara mubonye ko hari ibintu byinshi biba bitazwi, cyangwa se abantu badaha agaciro ngo babyibazeho bamenye ibyo ari byo. Ndagira ngo rero ne kubatera amatsiko cyane, ahubwo iki gitero Satani yagabye kuri Yesu noneho tukitegereze tukirebe. Kandi ariko nubwo Yesu yagabweho byinshi, ariko Yesu ni umuneshi, nta rugamba yatsinzweho na rumwe, azahora anesha iteka ryose. Reka rero nsabe abari ku buhanga batwereke iki cyigisho maze tugikurikire. Ntabwo iyi ari iminsi imeze nk'indi, ntabwo iyi minsi imeze nka ya yindi mwibwiraga ko isi izagenda iba nziza cyane, ahubwo ijambo ry'Imana riravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, abantu bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Birashoboka ko twareberana hariya kandi tukabona, ndibwira ko biri bukunde. Reka tuzimiriza aya matara noneho tubashe kureba neza. Uyu mwigisha kuri benshi ntabwo bamumenyereye. Icyigisho nakise umwaka w'844 yitwa Walter Veit, ni Professeur Walter Veit, akaba ari umupasiteri w'itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi mu gihugu cya Afurika y'Epfo. Akaba rero yarigishaga ubu buhanuzi bw'igitabo cy'ibyahishuwe na Daniyeli mu gihugu cya Canada, ubwo hari mu mwaka w'2004. Ubwo rero yakoze ubushakashatsi azenguruka isi areba ibintu n'ibindi. Ni umwanditsi, ni umushakashatsi, ni umwarimu. Rero mukurikire mwumve ibyo ijambo ry'Imana ritubwira. N'igitero gikaze. Ubu ushobora kuba waramaze kubona ko hari igitero gikaze kirwanya Yesu Kristo, ariko kandi Yesu Kristo akomeje no kurwanwa mu bundi buryo bw'abamwemeye. Rero dukwiye kugaragaza ikibazo cy'uyu mwaka w'844. Umwaka w'844 ni umwaka w'iherezo ry'imyaka 2300, kandi ushingiye kuri ubu buhanuzi hagombaga kubaho ukwezwa k'ubuturo bwera. Ibyo bisobanuye ko urubanza ruzatangazwa kandi ko hazabaho abantu bo gutangaza urwo rubanza. Kandi twabonye mu byahishuwe igice cya 10 ukuntu igitabo kizabumburwa. Itorero ry'Abadiventiste umunsi wa karindwi ryatangiye kubwiriza ubutumwa bw'isaha y'urubanza, kandi twabonye ko ubwo butumwa bugizwe n'ubutumwa bw'abamarayika batatu. Kandi twanyuze muri ubwo butumwa bw'abamarayika batatu, kandi ubwo butumwa bugiye kuzaba ubutumwa buheruka buburira isi. Hagiye kuzabaho urusaku ubwo ubutegetsi bw'isi buzaba bugeze ku iherezo, kandi bizageza ku ijwi rirenga ribwira isi rigaragaza ibyaha bya Babuloni, kandi abantu bazabwirwa gusohoka muri Babuloni.
rero umwaka w'icya magana inani mirongo ine na kane ni umugabane w'ingenzi mu buhanuzi, kandi umwaka w'icya magana inani mirongo ine na kane usobanura ubu butumwa buheruka n'ababutanga. Mwibuke ko mu buhanuzi umunsi ungana n'umwaka, kandi ubwo iminsi 7 ingana n'imyaka 7, uyu munsi nawo kunganije n'umwaka. Ezekiyeli 4:6, nuko iminsi mwatatiyemo icyo gihugu uko ari 40, umunsi ahwana n'umwaka, ni kubara 14:34. Kandi riyerekwa twarivuzeho muri Daniyeli igice cya 8, aho igihe cy'imperuka kizaba igihe iri yerekwa rizakorwaho ikimenyetso. Ibyo bye wera avuga, maze undi wera abazu avugaga, ibyo byerekanywe by'igitambo gihoraho n'igicumuro kinyagisha bizageza ryari? Ubwo ubuturo n'ingabo bizasigwa ibyumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe n'umurwa wera, kugira ngo ibicumuro bicibwe n'ibyaha bishire no gukiranirwa gutangirwa impongano, haze gukiranuka kw'iteka. Ibyerekanywe n'ibyahano bifatanyijwe ikimenyetso, ahera cyane hasigwe amavuta. Daniyeli 9:24. Iri yerekwa ryose ni iyerekwa ryerekeye kugaruka kwa Kristo. Umugabane wa mbere uragenda ukagera mu cya magana inani mirongo ine na kane. Ni umwaka uhamye gusa ufite ibisobanuro bitangaje. Ubu ntabwo ngiye gutinda kuri icyo gice cy'ubuhanuzi kuko dufite icyigisho kibuvugaho cyitwa Mesiya, ariko igice cya mbere kibusobanura neza, kivuga ukuza kwa Mesiya guhera mu gihe cyo gutegeka gusana Yerusalemu kugeza igihe ubutumwa bwiza bwagiye ku banyamahanga muri 34 nyuma ya Kristo. Kandi abarabi abigisha amategeko iri somo bararivumaga ngo amagufwa y'ibiganza n'amagufwa y'intoki y'umuntu wese usobanura amasomo y'iki gitabo cya Daniyeli arakavunika. Umuntu wese uzaba ushaka gusobanukirwa igihe kivuga muri Daniyeli 9:24-27, isura y'izibagirane ku ikarita y'isi by'iteka. Ntabwo ari umuvumo mwiza. Iri ni itegeko rikomeye byanditswe mu gitabo cy'amategeko page 978. Nk'uko bigaragara, abigisha amategeko ntabwo bigeze bifuza ko hagira umuntu n'umwe wamenya ko Yesu ari Mesiya, kubera ko icyo cyari kuba ikibazo mu idini ry'Abayuda. Rero birababaje cyane kubera ko iyi minsi 2300 ya gihanuzi, umugabane wabwo umwe ugaragaza Mesiya wari waravumwe bene ako kageni. Ese muratekereza ko bishoboka ko igice giheruka cy'ubwo buhanuzi kigaragaza abantu bashaka kugaragaza Yesu Kristo ko yasubirana umwanya we wo kwera, nabo bazaba bari kuvumwa? Ese birashoboka? Ese nimutekereza ko bishoboka? Ntekereza ko Satani yanga ubuhanuzi kurusha ubundi buhanuzi ubwo aribwo bwose, kubera ko bugaragaza mu gice cyabwo cya mbere Yesu Kristo uwo ari we, ko ari Mesiya. Kandi mu mugabane w'ubwo buhanuzi uheruka bugaragaza neza abantu bazabwiriza ubutumwa bwiza bw'iteka ryose babubwira isi, kandi bazasubiza Yesu Kristo mu mwanya wo gutungana kwe. Rero murumva ko hari umugabane wa mbere w'ubuhanuzi uriho igitero gikaze, kandi n'umugabane wabwo wa nyuma nawo ufite igitero gikaze, kubera ko Yesu akwiye kuba yarakuye mu mitima n'ibitekerezo by'abantu. Mwaka cya magana inani mirongo ine na kane, ubutumwa bw'urubanza bwagombaga kubwirwa isi, kandi ubutumwa bw'ubuturo bwera bwagombaga kongera kwigwa neza kandi bugasobanuka. Kandi kuzura k'ubuturo bwera, umwenda wera nk'uko twabivuze, ugukiranuka kwa Kristo kuzengurutse umuntu wese winjira mu irembo, n'igitambo n'ibindi byose bigize ubuturo bwera. Abaheburayo 8:1-2, dufite umutambyi mukuru umeze atyo, wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane mu ijuru, ukorera hera ho mu ihema ry'ukuri, iryo abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'umwami Imana. None ubwo dushingiye ku Baheburayo igice cy'8, mu ijuru haba hari ubuturo bwera? Yego. Iri hame ry'ubuturo bwera aho Kristo ari gukorera nk'umutambyi mukuru ni ihame ry'ijuru riri kurwanwa mu isi. Kubera iki? Kubera ko risubiza Yesu Kristo mukuri nk'umukiza rukumbi mu isi, kandi ritubwira ibyerekeye umurimo wa Yesu naho ari gukora umurimo we. Ese nahera cyangwa nahera cyane? Ibi ni ingenzi cyane, kubera ko ushingiye ku ihame rya 7 cya 7 cya 944
ni igihe cy'urubanza, gikwiye kuba igihe cy'urubanza. Yesu akwiye kuba yarinjiye ahera cyane. Niba ari uko biri, itorero rya z'umuzo karindwi bafite ubutumwa bwihariye bagomba kubwira isi. Nibo bagomba gusobanura ubuturo bwera. Icyo ni icya mbere, umurimo wa Yesu, isaha y'urubanza, ariko bibagira umurage w'ubutumwa buheruka. Icyo ni ikibazo. Ntabwo ushobora kubona irindi torero rifite uwo murage w'ubutumwa buheruka, keretse uramutse ukuyeho iryo torero maze ukihuza n'andi madini. Nta muntu ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo dufite ubutumwa buheruka bwo kubwira isi. Ibyo bituma utagomba kuba uhuye n'imyumvire y'abandi ku isi. Rero mu cya 844 ni umwaka ukomeye, kandi Yesu Kristo yinjiye ahera cyane mu cya 844. Nyuma ubuturo bwera buzabone kwezwa, ni umunsi nyakuri w'impongano, kandi nawo uri mu gitero gikomeye. Abaheburayo 9:3. Kandi hirya y'inyegamo y'umwenda wa kabiri ukinze hariho ihema ryitwa ahera cyane. Ahera cyane aha muri Bibiliya ni Hagiyon. Uko niko havuga ahera cyane, kandi hano Pawulo akoresha iri jambo Hagiyon avuga ahera cyane. Kandi hari inyuma y'umwenda cyangwa inyegamo. Ni ingenzi cyane. Rero ijambo Hagiyon rikoreshwa havugwa inyuma y'umwenda. Bizageza iminsi 2300 nyuma ubuturo bwera bubone kwezwa. Daniel 8:14. 857 imbere ya Kristo nibwo hatanzwe itegeko ryo gusana. Mu cya 844 nibwo niwo mwaka usoza imyaka 2300 uhereye icyo gihe hatangiye iryo tegeko. Igice cya mbere cy'ubuhanuzi gifite ibyumweru 70 bikuwe muri iyi myaka bivuga kuri Mesiya neza, uwo abayuda abigisha amategeko bavumye ko yari kwiga ashaka gusobanukirwa na Mesiya. None bitewe n'umwaka w'icya 844, ese cyaba ari igihe cy'urubanza? Ese haba hari itsinda ry'abantu runaka bazihanganira mu kuba Yesu ataragarutse icyo gihe, bazigisha ubutumwa kandi bazubahiriza amategeko y'Imana kandi bagira uguhamya kwa Yesu Kristo? Ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi mukuru, kandi ntiyinjijwe ahera cyane n'amaraso y'ihene cyangwa n'ay'ibimasa, ahubwo yahinjijwe rimwe n'amaraso ye amaze kutubonera gucungura kw'iteka. Iyo ni mu ngeri yitiriwe umwami Yakobo, Abaheburayo 9:11-12. Aha mu ngeri yitiriwe umwami Yakobo basimuye hano ngo nahera cyane. Kristo ahinduka umutambyi mukuru, ahubwo yinjijwe ahera cyane rimwe n'amaraso ye amaze kutubonera gucungurwa kw'iteka. Ijambo ryakoreshejwe aha ni Hagiyon, ahera. Mu kuri Hagiyon ntabwo bisobanuye gusa ahera, bishobora gusobanura ubuturo bwera. Ingeri yitiriwe umwami Yakobo yakoresheje ahera. Rero aho ruzingiye ni igihe Yesu yapfaga kandi yarazutse, yinjiye mu buturo bwera. None ni he yakoreye umurimo amaze kwinjira mu buturo bwera? Niba ari mu buturo bwera bwo mu ijuru, dushingiye kuri iri somo, yagiye mu buturo bwera kandi yinjiye ahera. Aho ni mu ngeri yitiriwe umwami Yakobo. None niba Yesu amaze kuzuka yarinjiye ahera, ibyo bisobanuye ko dushingiye ku cyitegererezo cy'abayuda, nyuma y'icyo gihe Yesu yagombaga kuva ahera akajya ahera cyane. Ese uko si ukuri? Nyuma y'igihe runaka, igihe icyo ari cyo cyose, ubu ntabwo tuzi icyo gihe icyo ari cyo, uretse ko dufite ubuhanuzi bumwe buvuga ko nyuma y'iminsi 2300 nyuma ubuturo bwera buzabona kwezwa. Ibyo bisobanuye ko dufite igihe cya 844 aribwo yinjiye ahera cyangwa se ahera cyane. Ubwo nibwo buhanuzi dufite aho bwonyine. None Yesu yabarinjiye ahera cyangwa ahera cyane ubwo yasubiraga mu ijuru? Ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi mukuru kubw'amaraso ye, amaze kutubonera gucungurwa kw'iteka. Iminsi mikuru y'imitsima y'Abayuda nk'uko imeze nicyo yashanyaga. Muribuka ko twahize Pasika, umunsi w'imitsima idasembuye, umunsi w'umuganura, igihe Yesu yapfuye, yinjiye mu gituro kandi yarazutse, na Pentecote. Kandi ubwo Yesu yazaga bwa mbere yishyuye ikiguzi cy'icyaha. Ibyo nibyo yakoze. Rero iyo minsi mikuru 7 twayivuzeho
impanda bisura urubanza, icyo kizaba igihe cyo gutegereza cyagombaga kuzatangira mu 144. Niba ari ukuri umunsi w'impongano igihe kibanziriza urubanza n'ubuturo bwera, rero igihe kibanziriza urubanza nicyo gihe tubayemo uyu munsi. Rero mu 144 ni umwaka ukomeye, ni ugutaha imuhira, umusaruro wo gucungurwa. Igihe Yesu yazaga bwa mbere yishyuye ibyaha by'urupfu. Ese yaba yaradukuye twese muri iyi si y'ibibi? Oya. Igihe azaga bwa kabiri azaba ari igihe cyo gusarurwa. Abacunguwe bose bazajyanwa mu ijuru, kandi umunsi w'impongano wari umunsi umwe mu mwaka wo kwezwa k'ubuturo bwera bwa hano ku isi. Rero ihame riravuga ko guhera mu 144, kubera ko icyo cyari cyo gihe cyonyine dufite, tubayeho mu gihe cyo Bibiliya yita isaha y'urubanza. 144 isaha ya gihanuzi, noneho hakurikiyeho imperuka y'isi, noneho hakurikiraho ubugingo bw'iteka. Maze icyo gihe Mikayeli wa mutware ukomeye ujya ahagarara abantu bawe azahaguruka. Hazaba ari igihe cy'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho kageza icyo gihe. Nuko icyo gihe abantu bawe bazaba banditswe mu gitabo bazarokorwa. Daniyeli 12:1. Nuko Daniyeli umva igitabo gifatanyije ikimenyetso kugeza igihe cy'imperuka. Benshi bazajaje hirya no hino, kandi ubwenge buzagwira. Ibyo twabyize ubwo twiga icyigisho cy'ibyashugi cya 10. Ubu singiye kubitindaho cyane, birahagije kuvuga ko igihe cy'imperuka cyatangiye ku iherezo ry'imyaka 1060. Nuvuga muri 538 nyuma ya Kristo, mu gihe cy'ubutegetsi bw'upapa kugeza mu 798 nyuma ya Kristo. Kandi guhera icyo gihe gukomeza, ubutumwa bw'amarayika batatu bwagombaga kubwirwa isi. Ese hari icyo mwaba muzi gitangaje? Nuko isi hari ibyo yamaze guhindura byerekeye iyi ngingo. Urugero, bavuga ko Kristo atinjiye ahera ubwo yasubiraga mu ijuru. Bavuga ko yinjiye ahera cyane. Kandi uramutse ufite ingeri ya Bibiliya yitiriwe umwami Yakobo wasanga ariko havuga koko. Ariko uramutse ufite ingeri nshya ya Bibiliya yitiriwe umwami Yakobo, bahinduye iryo jambo, maze aho ingeri yitiriwe umwami Yakobo ivuga ngo ahera, bo basimbuza ahera cyane. Aho rero hari ikibazo, kubera ko ahera cyane ni Hagiya Hagiyon, kandi haranditswe gusa ngo Hagiyon. Rero ntabwo havuga ngo Hagiya Hagiyon. None kuki babihinduye? Murabona ko niba Yesu yarigiye ahera cyane ubwo yazukaga asubiye mu ijoro, ubwo rero nta kintu gishya cyaba cyarabaye mu 144. Ese ibyo murabisobanukiwe? Niba Yesu yarinjiye ahera, ubwo mu 144 hari ikintu kidasanzwe cyagombaga kuba, kandi hari ubutumwa budasanzwe n'abantu badasanzwe bagombaga kubutanga. Rero mu 144 hagombaga gukurwaho amadini yose akahasira ibanga, amadini adasanzwe. Ikibazo cyanjye kiroroshye kandi ni iki: niba Yesu yarinjiye mu ijuru ngo yinjire mu buturo bwera, kandi Bibiliya ivuga ko atahinjijwe kubw'amaraso y'intama n'ay'ihene, ahubwo yahinjijwe n'amaraso ye y'igiciro cyinshi, none ubwo niba yarahise ajya ahera cyane, ni ryari yaba yarigeze gukora umurimo w'ahera? Niba ingeri nshya yitiriwe umwami Yakobo iri mu kuri, Yesu akaba yarahise yinjira ahera cyane, ni ryari yaba yarinjiye ahera? Kubera ko nyuma y'ibyo byose mu buturo bwera bwo mu isi, kandi bwari ishusho y'ubuturo bwera bwo mu ijuru, kandi bishushanya umurimo w'ibyo mu ijuru, agomba kuba hari igihe Yesu agomba kuba hari igihe yakora umurimo we ahera. None ubwo ni ryari? Bigomba kuba ari imbere y'uko aza mu isi. Ese sibyo? Kubera ko havuga ko kuri iyi si amaze agahita yinjira ahera cyane, dushingiye ku ngeri yitiriwe umwami Yakobo. Ese sibyo? Ikibazo, hari ayahe maraso? Ese ahera ubwo yaba yarahinjijwe n'ayahe maraso mbere y'uko aza hano mu isi? Yaba ari kubw'amaraso y'ihene n'ay'intama? Oya. Mu yandi magambo, Yesu ntabwo yigeze yinjira ahera cyane ubwo yasubiraga mu ijuru, ahubwo yinjiye ahera gusa. Uburyo bwose babivugamo n'uburyo bwose bagerageza kugoreka iby'umwaka w'144 ni umunsi wa gihanuzi. Bazahura n'urubanza. Yesu agomba gusa kuba yaragiye muri Hagiyan, ahera h'ubuturo bwera, igihe asubiraga mu ijuru, kubera ko icyo ari cyo gihe cya mbere cyo yari afite amaraso ye bwite ngo ayakoreshe umurimo
ibyo bisobanuye ko agomba kuba yarinjiye ahera cyane nyuma y'icyo gihe cyo gusubira mu ijuru, kandi igihe tuhafite ni cya 44. Ibyerekeye iki gihe ni igihe cy'ingenzi cy'imperuka. Muri icyo gihe abasigaye bagomba kubwiriza ubutumwa bwo kwitandukanya. Satani ashyiraho ubuyobe bwo kwishyira hamwe. Guhera mu ihinduramatwara ry'Ubufaransa, mwibuke Satani yasimbuye amategeko y'Imana, yasimbuza amahame ye y'isi yiswe uburenganzira bwa muntu, maze ashyiraho ibintu biteye ubwoba. Aho kandi anashyira ijisho rya Lusuferi, kandi hari n'inzoka itanga ubugingo, ahashyira n'ingofero ya Mitra. Kandi guhera n'ubundi muri icyo gihe tuhabona ukuvuka kwa Freemason no kwizera imyuka no kumenya Imana, n'abahanuzi b'ibinyoma n'idini ry'abamormo n'abahamya ba Yehova n'abakristo b'abanyasiyansi. Kandi muri icyo gihe Imana yashyizeho amahame yo kurwanya ibyo, ariyo kubahiriza amategeko y'Imana no kubwiriza ubutumwa bw'amarayika batatu. Itorero ry'Abadivantisiti karindwi gusa niryo ryonyine ryujuje ibyo. Nta itorero mu isi, nta itorero ryigisha ubutumwa bw'ubuturo bwera n'icyo ubuturo bwera bwari buhagarariye. Hari itorero rimwe gusa mu isi ribivuga, kandi itorero ry'Abadivantisiti karindwi. Ibyo biratangaje cyane. Ibyo bidasanzwe byerekeye mu mwaka w'1944, Karl Marx yinjiye mu ihuriro ry'abatunganye mu 1944 ryahoze ari ihuriro ry'abakomunisite. Yatangiye kwandika Communist Manifesto mu 1944. Ese havuga ngo iki? Haravuga ngo nta Mana iriho, tureke Yesu Kristo tumuveho. Rero Yesu Kristo akurweho. Muri icyo gihe ubundi butumwa bwinjiye mu isi. Darwin, isoko y'ubwoko, ibanga ry'amahanga. Ese ni ryari ryatangiye kubyandika? Iyi ni ntandaro y'inkomoko y'amoko, kandi urahabona ibintu bitangaje. Ndiyemerera ubwanjye gushyiraho ingingo no kwandika inyandiko nto. Izo nazo zaje kwagura mu 1944. Biratangaje cyane. Nubwa kabiri tubonye umwaka wa 1944 aho tubonye ibintu bitangaje by'imperuka y'isi byinjijwe mu isi. Ariko hari agatsinda gato kabihakanye. Hari n'abandi gusa ntabwo bafite ukuzura ko ubutumwa bw'amarayika batatu cyangwa ngo bagire ubutumwa bw'ubuturo bwera. Ese ntibitangaje mu kuba umugabane uhagarariwe cyane mu muryango w'abibumbye ari wo w'Ababahayi warashinzwe ryari? Washinzwe na Ba mu 1944. Idini ry'Ababahayi ryashinzwe mu 1944, rishinzwe na Baha'u'llah. Ni imyizerere yashinzwe na Ba, bisobanuye irembo, mu 1944. Ubu tugeze ahantu aho isi yose yiteguye idini rizigisha ko abantu bose bunga ubumwe. Ninde uyoboye iyo myizerere? Ayo n'andi mateka. Ntekereza ko ibyo twamaze kubigaragaza, kubera ko ninde ufite imbaraga mu muryango w'abibumbye? Ese ni Ababahayi cyangwa ni Abagatolika? Abagatolika nibo bafite imbaraga. Rero umuryango w'abibumbye ni intwaro yabo, kubera ko mu 1944 hari imyizerere itangaje. Idini ry'Ababahayi ryigisha amahame yo kunga amadini yose. Iryo ni ryo hame ryabo mbere. Ukwishyira ukizana mu cyitwa ukuri n'ibindi bintu bindi bitangaje. Bimwe muri ibyo twabibonyeho ukugerwaho kw'amahoro y'isi, kandi bitwabyinjeho. Ninjiye mu ngoro y'Ababahayi, kandi abo bafite ibitabo bitatu: Bibiliya yera, bakagira na Korowani, bakagira n'ubutumwa bwa Baha'u'llah. Ibyo kuri nge byari bitangaje. Narabisomye muri iyo ngoro, ndabisoma, kandi iyi paji nasanze itangaje. Narayifotoye, ni paji 217. Haravuga ngo bantu batungane kandi bavandimwe muri kuri iyi si, muharanire kuba umwe. Ubu ni ubutumwa bwo mu gihe cyacu, kandi ubu butumwa bwo guhuriza isi yose hamwe bwinjiye mu isi ryari? 1944. Ubutumwa bwo kunga isi, kandi mureke kwizera k'uwo mucyo kubamurikire, mwibumbire hamwe, kandi kubwo gushaka Imana izabakuramo ibibatandukanya byose. Noneho nibwo isi izamurikirwa bikomeye. Bingwa nabi iyo numvise ijambo ngo illuminary, cyangwa kumurikirwa. Uwo mucyo utwikira isi yose, kandi abayituye bazahinduka abaturage b'umujyi umwe, kandi babe abagize ubwami bumwe. Ese mutekereza ko bazaba ari ubuhe bwami? Ntekereza ko buzaba ari ubwami bwa Lusuferi. Iyi rimwe, iyo bavuga umwe cyangwa bumwe, baba bavuga Satani mu magambo y'ubupfumu. Nta bandi azafasha keretse abashaka. Nta rwikekwe rugomba kubaho ku muntu wo mu isi n'idini yaba arimo ripfa kuba
rikora imyizerere yaryo hano kandi ryishingikije ku Mana. Itandukaniro riri hagati y'umwimerere waho bari n'ukuri kwaho. Inyigisho yabo yaturutse no kugenderera ku byo bamaze kwerekwa. Bose hamwe keretse bake gusa basigaye banze guhinduka bayobotse Imana. Byo biratangaje. Bose hamwe mu isi bayobotse Imana keretse bake gusa bashikamye. Ndibaza abari bo. Byo biratangaje. Bose mu isi bayobotse Imana keretse bake gusa bashikamye. Ndibaza abari bo. Bayobotse Imana kandi bagaragaza ishusho y'ubushake bwayo n'intego yayo. Bariho kandi bayobowe n'imbaraga yo kwizera kwayo ngo bamenagure ibigirwamana by'intekerezo zawe zituma witandukanya n'abandi. Mushishikarire ibituma mu bumwe mu kwishyira hamwe. Ni ibintu bikomeye gukurikizwa. Mu cya 144 ubutumwa bwo kwishyira hamwe, cya 144 ubutumwa bwo kwitandukanya. Ni bande babwiriza ubutumwa bwo kwitandukanya? Ni iri tsinda ridasanzwe ribwiriza ubutumwa bw'amarika batatu kandi keretse abo bake gusa bahamye. Biratangaje. Dan Whitley yaranditse ati nk'umubahayi nibona nk'umuturage w'isi kandi nizera ko bikomeye ku isi riri gukorera mu bigendanye no kwishyira hamwe. Umuryango w'abatuye isi ukwishyira hamwe mu buryo butandukanye bishobora kumvikana ukundi mu bice bitandukanye mu rwego rw'imyaka, ariko bisubirwamo kenshi aho ibyihishe mu biba bidafite agaciro kurusha icyigisho cyose. Ukuri nuko inyigisho y'ubumwe mu matsinda atandukanye ryigisha cyane ku nyigisho z'iby'umwuka. Niryo pfundo ryo kwizera kw'abahayi kandi ni inyigisho y'ingenzi yo gufata mu mutwe igihe ugerageza gushaka ubusobanuro bw'ibibazo byagutse. Rero ni itsinda ryo rihagarariwe cyane mu muryango w'abibumbye. Iri ntabwo ari idini ry'abantu bake. Impamvu bari aho ni ukugira ngo bagire amajwi menshi. Ese kuba ubumwe bw'amadini bisobanuye iki? Bisobanuye ko isi yose igomba kuyoboka umuyobozi utari we. Ukwizera imyuka kugezweho n'ibi bintu bindi nk'uko twabibonye. Marayika wa karindwi asuka urwabya rwe mu kirere, ijwi rirenga rivugira ku rusengero kuri ya ntebe riti birarangiye. Byashe 17:17. Vuba cyangwa kera Imana igiye kuzarangiza iki kinyoma ku isi. Ababoyske ba Blavatsky na ba Annie Besant na Alice Bailey n'amahame yabo aturutse ku badayimoni bizashyirwa ahagaragara n'icyo bagendereye kubera ko baramya Lusiferi. Nyuma yaho inyandiko zabo zose zacapwe na Lucifer Publishing Company, itsinda rishinzwe icapiro rya Lusiferi. None ninde wundi baramya? Nyuma baje guhindura iyo company bayita Lucis Trust. Ese abo bahanzi bose basanzwe babaraje ahari undi mwaka udasanzwe. Mu 1944 inyandiko za siyanse Codex Sinaiticus zaravumbuwe ku musozi wa Sinai maze zishingirwaho n'abasemuzi bose ba Bibiliya nshya z'iki gihe zikuraho Yesu Kristo nk'Imana n'umukiza rukumbi w'inyokomuntu. Ese mutekereza ko kuba bihuriza kuri uwo mwaka byapfuye kubaho bw'amahirwe? Ibi biratangaje. Kandi muri uwo mwaka nibwo ubutumwa bwo kwitandukanya n'abandi n'ubutumwa bwo kuramya Imana no kwihimbaza nk'umukiza rukumbi n'ubutumwa bwiza n'igisobanuro rukumbi cy'agakiza, ubwo butumwa bwose bwaziye rimwe mu mwaka w'icya 144. Kandi muraza kwibuka ko mu itangiriro 3:15 mu ngero itiriwe yitwa Revised Standard Version aranditswe ngo nzashyirwa ngo hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urugero ruzakomeretsa umutwe nawe uzakomeretsa agatsinsino. Abagatolika barabindiye barandika ngo uwo mugore azakumena umutwe. Rero aha turahabona iyo ntambara itangaje mu minsi y'imperuka. Uyu ni Robert Mueller, yari munsi y'ubuyobozi bw'umuryango w'abibumbye. Murabyibuka yaranditse ngo amadini menshi yo mu isi yo mu minsi y'imperuka yose arashaka ikintu kimwe, nubwo ayo madini yabayeho ahantu hamwe anaturutse mu bintu bitandukanye. Muribuka ayo mateka. Icyo isi ikeneye ni uguhuza kw'amadini atandukanye mu gushaka ubusobanuro bw'amategeko rusange agenga imibereho yacu. Ni ubumwe bw'isi bw'amadini. Ibyo nibyo bakeneye, ko abantu bose bakwishyira hamwe. Amahoro ntabwo azagerwaho hatabayeho kugenzura abatsimbara ku mahame binyuze mu guhuriza hamwe amadini avuga ko afite ukuri ko kubwirwa isi yose no kurinda ubuzima bw'abatuye isi. Rero ayo matsinda abiri agiye kuzahangana kuri rimwe ku rindi. Idini rishya ry'isi, niko Alice Bailey avuga ngo, rikwiye kuba rishingiye kuri uko kuri kwahamye kugeragezwa mu myaka myinshi kandi riri kugenda rikomera mu myumvire y'ikemwa muntu.
kandi ku bwabo bashyigikiwe n'umuryango w'abibumbye. Inzozi zanjye bwite ni ukubona amadini yose akomeye yibumbira hamwe umuryango w'abibumbye. Robert Mueller. Rero amatorero yose ari kwishyira hamwe. Ubwo ni ubutumwa bubiri mu isi. Itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi rifite ubutumwa buvuga ngo ntimukemere ikimenyetso cy'inyamaswa. Isabato ni umunsi w'Uwiteka, muramyi waremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Ubupapa buraza bukavuga ngo oya, mukwiye kunyumvira, nzababwira igihe cyo kuramiriza, mukwiye kuramya ku munsi wa mbere w'icyumweru kubera ko ndi umutware w'ubuzima bwanyu. Rero ubupapa ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa gatanu mu cya 1998 bwashyize hanze urwandiko Des Domini bwa Papa Yohani Pawulo, aho yasabye ko icyumweru cyahindurwa itegeko. Icyumweru ni igaburo ry'ibanze rihisha urusobanuro bw'ibihe, ubukungu bw'iby'umwuka n'ubuyobozi bw'ibyumweru nk'uko twabirazwe n'umuco. Ni ingenzi cyane. Ni byiza ubwo bagaragaza ko bitaturutse muri Bibiliya, se sibyo? Nk'uko bisobanutse, Gategisi mu itorero Gatolika yigisha ko ukuruhuka ku munsi w'icyumweru na Eucharistia ari byo bigize umutima w'itorero. Kandi arimo arasobanura uwo uramya ku munsi w'icyumweru. Aha ni mu nyandiko ze. Iyi ni inyandiko ya Papa Yohani Pawulo ngo nk'uko bajya bumva ijambo rivugwa mu materaniro yo ku cyumweru, ukwizera kwa gushingiye kuri nde? Kuri Mariya. None ni iki Blavatsky yavuze? Yaravuze ngo Mariya ni muntu ki? Blavatsky yaravuze ngo Mariya ni indi shusho yo kwigaragaza kwa Isis, kandi mu kuri ni Lusiferi. Uko niko Blavatsky yavuze. Ibyo twarabyize mu byigisho byashize. Rero bishingikiza ku mwari Mariya, niwe bigiraho kugira ngo bamukomeze kandi yinjire mu mitima yabo. Hamwe na Mariya biga gushikama ku musaraba no gutambira data n'ibindi. Hamwe na Mariya bishimira umuzuko. Papa arakomeza urwo rwandiko. Impuhwe ze n'iziteka ryose kuva ku cyumweru kimwe kugeza ku kindi, kandi abantu bakurikira Imana mu ntambwe zose za Mariya. Rero niba udasobanukiwe n'ururimi rw'ubupfumu, ibi ntabwo wabisobanukirwa. Ariko niba urwo rurimi urwumva, iyi shusho ya Mariya ni ishusho yo kwigaragaza kwa Lusiferi. Ushobora kwigaragaza nk'umugabo cyangwa umugore. Kandi ibi birakomeye, kubera ko nshaka gukurikira Umwami Yesu Kristo igihe mba nagiye kumuramya. Kandi ushingiye kuri uko kuri, ntabwo ariko gukorwa ku cyumweru. Rero niba wubashye ubupapa mu itegeko yatanze aho haruguru, ubwo uzaba uri kuramya nde? Imana cyangwa Satani? Ni Satani uzaba uri kuramya. Papa arakomeza agira ati mu kinyejana cya 4, ese itegeko ry'umwami w'Abaromani ryaba ryarahaye agaciro ukuruhuko kwa buri cyumweru biganisha ku munsi w'izuba abacamanza, abatuye imijyi n'inganda zitandukanye bose bagomba gukora kuri uwo munsi? Maze Papa aravuga ngo byaba ari ikosa kubera ibintu muri iri tegeko rya kera ryo kuruhuka kuri uyu munsi bitagize igisobanuro bimara itorero, byashyizwe mu ruhande. Na nyuma yo kugwa ku bwo bwami, inteko ntabwo yigeze ihwema gushishikariza abantu gahunda yo kuruhuka ku munsi w'icyumweru. Maze Papa aravuga ngo ntimutekereze ko ibyo byari amateka, ubu ndi kubivuga. Maze akurikizaho amagambo yo mu nyandiko ya Papa Leo yitwa Rerum Novarum. Ibyo narabibasomeye mu buryo burambuye. Ese murabyibuka mu cyigisho kivuga ngo ubuyobozi bushya bw'isi uko ntacyo bitwaye kwiba, niba ubishaka upfa kuba ibyo wibye wari ubikeneye, n'ibigendanye n'ubukungu byose nuko bizagenda mu gihe cy'ahazaza. Maze Papa aravuga ngo no mu buzima bwo mu gihe cyacu abakristo bazaharanira mu kubahiriza iri tegeko ryo kuruhuka icyumweru. Rero Papa arimo arasaba ko itegeko ry'icyumweru ryashyirwaho. Aha ni mu kinyamakuru Sunday Times cyo mu Bwongereza, hari baravuga ngo Papa ashyiraho ibiterano byo kurengera icyumweru. Byumvikane neza ko ku cyumweru nta kintu gikwiye gukorwaho kubera ko ari umunsi wo kwizihiza Uwiteka. Ibyo bahita bimuzana mu mwanya wo guhangana n'ijambo ry'Imana ku ngingo y'Isabato. N'abayobozi b'Abisirayeli bo mu idini m'imbere nabo barashaka icyumweru cyashyirwaho. Ibi biratangaje. Aha ni mu kwa gatandatu mu 2000. Rero dufite uburenganzira bwa muntu, yego, ariko ubwo burenganzira bwa muntu buzubahirizwa ari uko wemeye kuyoborwa n'ubutegetsi bwa Papa, nibwo uzagira ubwo burenganzira. Aha hari uburenganzira bw'imyizerere.
ariko uburenganzira bw'imyizerere busobanuye ko nta muntu ukeneye kubwiriza ibyerekeye Yesu Kristo cyangwa irindi hame, kubera ko uko kuzaba ari ukurwanya uburenganzira bw'abemera ibindi bidahuye n'ibyawe. Maze agarukana ibibaro biteye ubwoba yitwa ad wendam fidem. Iyo amwe mu mahame ayigize yinjijwe mu gitabo cy'amategeko y'amatorero y'Iburasirazuba. Ingingo y'icyamagana 36 y'Itorero Gatolika, Papa Yohani Pawulo II arayisoma agira ati: umuntu wese ahakana cyangwa se agashyira mu rujijo ukuri kose uko kwigishwa n'Itorero Gatolika cyangwa se agatera abakristo guhakana ukwizera kwabo, ntibagendere kuri uyu muburo bahawe nyuma yo gucyahwa, azahanwa nk'umuhakanyi. Biratangaje. Papa Yohani Pawulo II arasaba abantu bose batemeranywa nawe ko bazahanwa nk'abahakanyi. Ese ni ryari bari baherutse kuvuga batyo? Ni mu myaka yo hagati. Bazahanwa bidasubirwaho, batitaye kuwo waburiwe. Ibitandukanye n'ibyo, umuntu wese uzahakana iryo hame asabwa nk'uko rigomba kuyoborwa na Papa w'Abaromani. Ikibazo: ese ubwo ntamaze kudusaba kubahiriza umunsi w'icyumweru? Yego. None byagenda bite ndamutse n'umuzi wa 7 maze ngavuga ngo Bibiliya iravuga ngo iby'umunsi wa 7? Ese ubwo nzahangana na Papa? Yego. Ku bwa Papa cyangwa ishuri ry'abashumba bihatira iryo hame ryabo cyangwa hemera iryo hame rirwanya abahakana? Ese ntiyavuze ko ibitandukanye n'ibyo yizera ko atari ukuri? Ariko ntibazigera bahinduka nyuma yo guhabwa umuburo ukomeye uzawurengaho azahanwa by'intangarugero. Ni ijambo ryiza cyane. Ese igihano gikomeye cyahabwaga abakera batabyemeraga ni ikihe? Ni urupfu. Urupfu nicyo cyari igihano gikwiriye. Ese murakeka ko bazakijya kure? Biratangaje. Kandi turategeka ko buri kintu cyose cyategetswe natwe mu rwandiko rw'Upapa motu proprio bikwiye kubahirizwa no gutegekwa, kandi turasaba ko byashyirwa mu mategeko yose y'isi nk'uko biri mu Itorero Gatolika, bigashyirwa no mu gitabo cy'amategeko nk'uko byatanzwe i Roma kuri ya 18/5/1998 mu mwaka wa 20 ubutegetsi bw'Upapa bwacu. N'ubwibone natwe barabishyira mu nyuguti nkuru nk'aho ari Imana iri kubivuga. Ese nde wundi uvuga ko inyuguti nkuru? Ni Imana. Tureme umuntu agire ishusho yacu. Rero Papa ari kugaragaza neza ko ari Imana, kandi ari kukuyobora ndetse akwereka ko ukwiye kubahiriza icyumweru waba ubishaka cyangwa utabishaka. Mwibuke ubwo twigaga ibyashu igice cya 10 nababwiye ko hariho amatorero abiri aboneka mu isi yose. Irya mbere ni Itorero Gatolika rya Roma, irindi ni Itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa 7. Itorero Gatolika ryigisha kubahiriza icyumweru no kugendera ku mategeko ya Papa. Itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa 7 ryigisha kubahiriza amategeko y'Imana no kwibera indahemuka, kandi ku isabato ari ikimenyetso cyo kubaha Imana, kandi bigisha ko kwiye kubaha isabato no kumvira ijambo ry'Imana, ntabwo kwiye kumvira amagambo y'umuntu wese. Ese murabyibuka byakozwe mu cyamagana 1969 Itorero Gatolika ntabwo ari umuremyi w'isanzure mu Itangiriro 2:3, ahubwo Itorero Gatolika rishobora kwiha icyubahiro cyo kuba waho umuntu ikiruhuko cya buri munsi wa 7. Imyizerere n'imyemerere bisaba kwemera kimwe muri bibiri. Guhitamo ko Protestant ugakurikiza ukwezi k'umunsi wa 7 Sunday cya Saturday, ugahitamo Gatolika ukubahiriza ukwera k'umunsi w'icyumweru. Kubihuza byombi ntibishoboka. Murabyibuka aha ni Roma babivuga bavuga ngo icyumweru ni ikimenyetso cy'Itorero Gatolika. Ibyo twarabisomye si ikimenyetso cya Protestant. Maze baravuga ngo ukwiye gusoma Bibiliya ugahera mu Itangiriro ukageza mu Byashuwe. Ntaho namwe uzasanga avuga uburenganzira bwo kubahiriza icyumweru, kandi baravuga ukuri bakoze ibyo bashaka. Ibyo byanditse na Cardinal Gibbons. Azi Bibiliya, barabizi ko iryo hame ari ryo remwa ry'Itorero Gatolika, ni ry'Itorero Gatolika, kandi Protestant babahirije Itorero Gatolika yubahirije icyumweru. Mu gatabo k'ibibazo basubije ikibazo muri ubu buryo: ikibazo cy'isabato Abadivantisiti b'umunsi wa 7 nibo Protestant nyakuri. Niko Abagatolika basubije. Aho hari mu cyamagana 12, kandi aberetse neza uko umukardinali yanditse hano ngo abantu batekereza ko Bibiliya ari ikwiye kuba umuyobozi rukumbi bakwiye guhinduka neza Abadivantisiti b'umunsi wa 7 maze bakubahiriza umunsi wa 7 cyangwa ryo Sunday cya Saturday. Ibyo ni ibintu bitangaje. Wenda wavuga ngo ibyo ni amateka Roma yarabihinduye.
hari amakuru ngufitiye. Ibi ni byo Roma ivuga kandi biri ku rubuga rw'itorero rwitwa immaculateheart.com kandi byashyizwe ahagaragara mu kwezi kwa 12 muri 2003. Rwemaze igihe kingana iki? Reka mbibasomere, biratangaje cyane. Itorero Gatolika rivuga uyu munsi kuri iyi ngingo. Abakristo benshi ngibyaho nibo bari kubyivugira ubwabo, sinjye kubivuga, sinjye byashyize. Abakristo benshi bamenya ko icyumweru ari umunsi wemewe na Bibiliya wo gusengeraho. Itorero Gatolika ryemeza ko ryimuye kuramya kwa Gikristo rigukuye ku isabato yemewe na Bibiliya ariyo Samedi cyangwa Saturday rigushyira ku cyumweru, kandi kurega Itorero Gatolika ko ryahinduye iryo hame muri Bibiliya ni ukuryubahuka no guhakana ubutware bw'Itorero Gatolika. Ni Protestant bushaka gushingira inyigisho zabwo kuri Bibiliya bukwiye kuramya ku munsi wa Samedi w'isabato. Iryo ni Itorero Gatolika ariko bivuga uyu munsi. Ese uratekereza ko bashobora kujya mbere? Ibyo byaba bitangaje. Ese ni iki kindi bafite cyo kuvuga? Iyi ngingo bongeye kuyandika kuko yari yaranditswe mu cya 1993 nkuko nabiberetse mu byigisho byatambutse. None kuki bari kugarura iyi ngingo ku rubuga rw'itorero Gatolika? Ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa kabiri mu cya 1993 baravuga ngo inteko nkuru rusange y'itorero ry'Abadventiste umunsi wa karindwi bemeye inyigisho zimwe za leta n'izirebana n'abaturage ba Leta Zunze Ubumwe biturutse ku mwanzuro w'urukiko rukuru rusaba ko iki cyaba igihugu cya Gikristo no kubw'itegeko ry'inteko rigendanye n'iby'imyizerere. Maze mu gisubizo kuri iyo ngingo cyo mu kwa gatatu mu cya 1993 itsinda mpuzamahanga y'ubwigenge bw'amadini mu nyandiko bise Apple and Remonstrance birego no guhinyura, umwe mu banditsi b'ikinyamakuru Catholic Mirror indorerwamo y'Abagatolika cya Baltimore, Maryland, yashyize hanze ingeri enye zagaragaye muri urwandiko ku itariki ya kabiri ya 9/13/2023 z'ukwezi kwa 10 cya 1993. Icyo kinyamakuru Catholic Mirror cyari imwe mu ntwaro za Cardinal Gibbons na Vatican muri Leta Zunze Ubumwe. Iyi ni inyandiko yemewe yo bashyize hanze. None kuki babyanditse? No kubera ko Abadiventisti b'umunsi wa karindwi bagaragaza ko itorero na leta bikwiye kuba bitandukanye. Maze urubuga rwabo rwitwa Mary Online rwongera gusubiramo iyo ngingo yose. Ntabwo ndi bwongere kubisubiramo, gusa iyo ngingo yari yo kurwanya isabato. Kandi ni icyigisho cyiza, ni ingingo buri mwizera wese w'itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi akwiye kugarukaho, avuga ngo kubera ko iki sabato, avuga impamvu isabato ari umunsi w'iteka. Bagaragaza muri Bibiliya ko isabato ari umunsi wa karindwi, ko ari umunsi w'iteka, maze bakababwira ngo barawuhinduye. Ntabwo Abagatolika bafite isoni z'uwo bahinduye, nta nubwo babihisha, barabyemera, baribona cyane kuri iyo ngingo. Ko niko bimeze. Reka dukomeze gusandaza kugaruka kuri ayo magambo, aho bavuga ngo Protestant baravuga ngo ni gute dushobora kwakira inyigisho z'itorero ryayobye. Gute turi kubibaza, waba wagenzuye ko wakira inyigisho z'iryo torero zihabanye n'umuyobozi wawe Bibiliya kuri iyo ngingo y'isabato? Iyo yari inyandiko mu cya 1993, kandi ngo abo bakurikiza Bibiliya nk'umuyobozi wabo Bisirayeli n'Abadiventisti karindwi bafite impamvu ihamya uko kwishyira ku ruhande kwabo. Ibyo bongeye kubisubiramo nanone. Maze hano barakomeza bavuga ngo Abadiventisti nibo bonyine bagendera kuri Bibiliya nk'umwigisha wabo, nibo bonyine badashobora kugaragaraho impinduka yo gusimbuza isabato y'umunsi wa karindwi ngo bayishyire ku munsi wa mbere. Niyo mpamvu bita Abadiventisti b'umunsi wa karindwi. Kandi turakomeza hano baranditse ngo nta Baprotestant na bamwe bariho uyu munsi bigeze bubahiriza iryo tegeko, bahitamo gukurikiza itorero ry'abihinduye mu buryo runaka kuruta uko bagendera kuri Bibiliya nk'umwigisha wabo. Iyo guhera mu itangiriro ukagera mu byahishuwe nta rindi hame ryigishwa. Rero Bisirayeli n'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi bari mu kuri, bombi bafata Bibiliya nk'umwigisha wabo udahinduka. Reka Bibiliya bari ubwayo ihitamo n'ibicyumweru cyangwa isabato ari igomba kuba umunsi wo kubahirizwa, wo kugurizwamo n'Imana. Gusa umunsi umwe muri iyo yombi ntabwo ari wo. Maze batanga iryo somo rirerire muri Bibiliya, hakurikira amagambo y'umwanditsi. Mwumve ayo magambo atangaje y'umwanditsi. Iyi ngingo y'isabato niyo yatumye ubugorozi bucirwaho iteka mu nteko ya Trent. Mwari muzi ko ubugorozi bwose bwatsinzwe mu nteko ya Trent kubera ingingo y'isabato? Ese ibyo mwari mubizi?
byagenze bite? Biratangaje. Abagorozi barabahanye nk'uko hano habivuga ko itorero gatolika ryatandukiriye ukuri nk'uko byanditswe mu byanditswe byera. Ibyanditswe ni Bibiliya kandi Bibiliya yonyine. Niko Uwiteka yavuze. Ayo niyo magambo abagorozi bagenderagaho, kandi Bibiliya uko yanditswe niyo rufatiro rukumbi rwo kwizera. Ibi ni byo abagorozi basabaga kandi bahakanaga ibyavugwaga n'itorero gatolika ngo abantu bagendere kuri Bibiliya n'imihango. Itorero gatolika ryo ryashaka ko Bibiliya yakwigishwa n'itorero kandi bagashingira ku byavuzwe n'abapadiri. Rero Bibiliya yari ingingo yatinzweho cyane mu nteko ya Trent. Biratangaje cyane, kandi abo bapadiri nibo bahamagarwaga ngo bakemure ibibazo byabaga byavutse mu Burayi byazanywe n'aba bagorozi. Ese mwari muzi ko ubugorozi bwashoboraga gutsinda? Bari bakwiye gutsinda, ariko birangira kubwo guhatwa cyane bitewe n'uko iyo nteko yari irimo abagatolika benshi bashakaga kuva ku mihango maze bakemera Bibiliya ndetse Bibiliya yonyine. Byari ibintu bitoroshye. Umushumba mukuru wa Regio yaje muri iyo nama maze aza ahanganye n'icyo gice cy'abantu bashakaga gushingira ku byanditswe muri aya magambo ngo Abaprotestant bashaka gushingira ku byanditswe gusa, kandi bashaka kwigishwa ko Bibiliya ari urufatiro rwo kwizera. Biregura barega itorero ko ryanze kuyoborwa na Bibiliya rigatinda ku mihango yaryo. Abaprotestant kuvuga ko kwizera kwabo gushingiye kuri Bibiliya sibyo. Inyigisho yabo yo kuvuga ko Bibiliya yonyine ari ikwiye kubishingiraho kwizera sibyo. Igihamya ni ukuri kwa Bibiliya gusa bakuruka ku munsi wa karindwi nk'isabato, kandi ntabwo bubahiriza isabato, barayanze. Uko niko umushumba mukuru yavuze. Iyo baza kuba bashingiye gusa ku rufatiro nyakuri rw'ibyanditswe, bari gukomeza umunsi w'isabato nk'uko uhamwa na Bibiliya. Ariko nta nubwo baretse kubahiriza isabato nk'uko iri muri Bibiliya, ahubwo bayobotse kuruhuka umunsi w'icyumweru, ari nawo muhango w'idini bafite. Kubw'ibyo rero ibyo basaba ngo urufatiro rubi byanditswe ntibishoboka, ahubwo ihame ry'uko hagomba gukurikizwa ibyanditswe n'imihango ryarakurijwe. Abaprotestant ubwo barabishinjwa. Rero ubugorozi bwaratsinzwe kubera isabato. Ibyo biratangaje cyane. Reka nkomeze nsome. Isabato niyo yari ingingo itarumvikanywe na Protestant n'itorero gatolika, bituma iryo torero rifata umwanzuro wo gucaho iteka Protestant n'ubugorozi bwose burwanya ubutware bw'itorero gatolika. Maze barakomeza ngo, kandi uyu munsi iyo niyo ngingo nyamukuru y'abagize intambara. Uyu munsi nk'uko iyi nyandiko ibigaragaza, iyi niyo ngingo nyamukuru itorero gatolika rirega Protestant, kandi rikanaciraho iteka Protestant mu kuba batashobora kwisobanura kuri iyi ngingo y'isabato. Barirwanya bakanitsinda. Niki Abaprotestant bazakora? Mbega ukuntu bigoye. Rero ubugorozi bwaratsinzwe kubera ingingo y'isabato. Ese ntibitangaje ko Bibiliya ibivugwa ubwo ivuga iby'itorero rya Sarudi matora 7? Ntabwo nigeze mbona imirimo yanyu yuzuye amaso y'Imana. Gusa hazabaho bamwe bo muri mwe mu b'Isarudi bazagendana nanjye bambaye ibyera, kandi nizeye ko bazaba ari aba Luteri n'aba Melanchthon n'abagorozi bose bazagendana umucyo. Bagendeye umucyo wose bari barakiriye, kandi bari baranamenye isabato, ariko banze gusubira inyuma. Ukwizera kwabo kwatumye bacirwaho iteka. Reka turebe noneho ibyo umwanditsi w'urubuga rwa Mary Online yanditse muri urwandiko rwo mu kwezi kwa 12 muri 2003. Mu byiteye ngo imbogamizi zazanwaga na Roma zakomeje kugumaho na nyuma y'imyaka 100. Inyandiko zaturutse kwa papa zivuga ko itorero gatolika niba ritari mu kuri, ubwo itorero ry'Abadventiste umunsi wa karindwi niryo riri mu kuri. Nta yandi mahitamo y'ukuri ahari. Ibyo ntabwo ari njyewe uri kubivuga, nta nubwo nabihimbye. Iryo ni itorero gatolika rya Roma riri kubivuga uyu munsi. Kandi muri kumva noneho impamvu mpagaze mu byo nizera. None bari kuvuga ko ari nde babangamiye.
itorero gatolika riravuga ko ari inde mu protestant nyakuri udahuje nabo? Ni itorero ry'Adventiste umunsi wa karindwi. None murabona impamvu itorero ry'Adventiste ryanzwe n'abagatolika ndetse n'abaprotestant bandi muri rusange. Rizarushaho kwangwa no gusebywa n'abagatolika ndetse n'abaprotestant. Rero mukuri niba ibi ariko biri narabibwirije hano, aho niho itorero ry'Adventiste rihagaze, ntirigendera ku byo abandi bakora kandi abagatolika niko babyemera. Uwo mwanditsi yaranditse ngo nta yandi mahitamo. Twari turimo kuvuga iby'itorero ntabwo igihe kitwemerera gukurikira igice cya kabiri, ariko nagira ngo twibukiranye iki ngiki. Ibivugwa cyangwa ibimaze kuvugwa biratwereka neza ukuri uko kumeze hagati y'ukuri n'ikinyoma, hagati y'umucyo n'umwijima, hagati y'ijambo ry'Imana ubwaryo ndetse n'imigenzo n'imihango y'abantu. Yesu ubwe yabwiye abafarisayo arati munsengera ubusa kuko inyigisho mwigisha ari amategeko y'abantu, ntabwo ari ay'Imana, ahubwo nayashyizweho n'abantu. Igihe rero turimo twiga aya magambo, dukwiye guhitamo uwo tugomba kuyoboka uwo ari we. Imana iravuga ivugira mu ijambo ryayo, abantu nabo bakavuga bakurikije ububasha n'imbaraga bafite. Ariko mwibuke Yesu atsinda Satani yaramubwiraga ngo handitswe ngo, yakongera Satani kuzana ikindi, Yesu akazana ngo handitswe ngo intwaro izatsindira abakristo nyakuri ni ibyanditswe byera. Nta yindi ntwaro dufite yo kurwanisha Satani uretse handitswe ngo. Rero ku kibazo cy'isabato, ku kibazo cy'umunsi wa mbere w'icyumweru ari wo munsi wa dimanche, ibyo byo rwose nta mpaka ntazo ntazihari. Jyewe uhagaze imbere yanyu kuva ndi umwana kugeza mfite imyaka 20, nari umuprotestani wo muri Eglise Anglikani cyangwa abo bita Abangirikani. Tabari inyuma barumva neza? Murakoze. Igihe cyose naramburaga Bibiliya yanjye nahuraga n'icyo kibazo cyo kuba nsoma amategeko 10 y'Imana, nayarondora ngasanga irya 4 rirambwira ngo wibuke kweza umunsi w'isabato. Nari mfite amahirwe yo kuba numva ururimi rw'igifaransa nubwo bitari cyane, noneho ngafata dictionnaire cyangwa se igitabo gisobanura urwo rurimi rw'igifaransa, narambura impapuro ngasanga umunsi wa samedi banditsemo ko ari 7e jour de la semaine, cyangwa se samedi ni umunsi wa 7. Nyamara
buhoro buhoro uyu munsi dictionnaire ziriho z'igifaransa barazihinduye, bandikamo ko samedi ari 6e jour de la semaine. Wakwibaza ngo ese ururimi rw'igifaransa rwarashaje hanyuma baza guhimba urushya? Oya, byahinduwe kugira ngo bizatera abantu urujijo mu minsi y'imperuka. Ariko nubwo byatera abantu urujijo, ntabwo bazashobora gusiba amagambo nk'uko yanditse muri Bibiliya. Gatigisimu ya Kiliziya Gatulika irabaza ngo ese umunsi wa Nyagasani ni uwuhe? Bagasubiza ngo kera umunsi wa Nyagasani wari Sabato, ariko Kiliziya Gatulika yashyizeho umunsi w'icyumweru. Kuki? Ngo kuko ari wo munsi Yezu yazutseho, cyangwa se kuko ari wo munsi Roho Mutagatifu yamanukiye intumwa. Bibiliya nayo ikavuga ngo kugeza igihe isi izaba irangiye, kugeza ijuru n'isi bizashirira, amategeko y'Imana ntazavaho n'agace gato cyangwa akanyuguti na kamwe, kugeza aho byose bizarangirira. Amategeko y'Imana ntahinduka, ingoma y'Imana ntihinduka, nta muntu uzashobora guhindura ibyanditswe byera. Uyu mugoroba icyo nibutsa umuntu wese ujya mu ruhande rw'Imana, amenye ko aba afashe igihe mu ntambara yo guhangana na Satani. Ubu muri iyi minsi hariho imyigishirize yemeza abantu yuko niba uyobotse Imana ugiye guhabwa ibisubizo by'ibibazo byawe byose. Hari naho bakubwira bati niyo waba utari mu iteraniro ukaba ukurikiye ubu butumwa kuri radiyo, ngaho fata kuri radiyo tugiye gusenga, hanyuma twirukana iyo myuka mibi, dukureho iyo myaku yose, ibibazo by'inyatsi byose. Ubutumwa buhuje n'irari ry'iki ry'abantu. Ababuze akazi tugiye kubasengera, ababuze abagabo tugiye kubasabira, ababuze abagore tugiye kubasabira, ababuze abarwayi n'ibindi. Ariko nagira ngo mbabwire yuko iyo uyobotse Yesu aguha amahoro mu mutima, akubabarira ibyaha byawe, kandi akaguha n'ibyiringiro by'ubugingo bw'ahazaza. Ariko aranagusobanurira akakubwira ati niba wiyemeje kunkurikira, wiyange, wikorera umusaraba, ubone kunkurikira. Ati ibyambayeho ndi shobuja, wibaze wowe bizakubaho uri umugaragu wanjye. Ntabwo Bibiliya itwizeza ibitangaza, itubwiza ukuri. Niba uyobotse Yesu ufashe igihe mu ntambara uhanganye na Satani n'abadayimoni, rero ntabwo bivuga ko kuyoboka Imana ari uguhora urakaye, ari uguhora ukambije agahanga, ari ukubwirirwa no kuburara, ari ukwambara ubusa gusa. Oya, ijambo ry'Imana yavuga ngo mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, n'ibindi byose muzabyongererwa. Ariko Yesu akavuga ati muzangwa n'ab'isi kuko ab'isi nanjye banyanze, kandi bazabagirira nabi, bazabatoteza, babahora izina ryanjye. Rero ntabwo kwizera kwacu kutujyana gusa mu munyenga wo kumva turi abana b'Imana nta kibazo dufite. Oya, turi ku isi yirimo ibiribwa n'ibitaribwa, ariko Satani ashaka ko n'ibitaribwa nabyo birya. Iriho ibinyobwa n'ibitanyobwa, Satani ashaka ko n'ibyo bitanyobwa nabyo binywa. Iriho ibidakwiriye kwambarwa n'ibikwiye kwambarwa, Satani warakubwira ati byose kayirana nta kibazo. Satani muzahangana ku rugamba rukomeye
arwana na Yesu mu ntambara y'umwuka. Uyu mugoroba tubonye ibintu bigeze kuri 4 byaje muri uriya mwaka w'844. Icya mbere twabonye ni inyigisho za Karl Marx cyangwa Marxisme. Ku bantu bize amateka bazi yuko uriya Karl Marx ariwe wazanye inyigisho z'ubukomunisiti buhakana ko nta Mana iriho. Ibyo bintu byigeze kungeraho biturutse ku muvandimwe wanjye wari uvuye kwiga mu gihugu cy'Ububiligi. Araza angezeho arambwira ati namenye amakuru yawe mabi, namenye ko wagiye mu bintu byo gusenga cyane. Rero ibyo bintu bihagarike, ubanze wige, nurangiza uzabone kubijyamo usaragurike, ariko wararangije. Ambwira ijambo ntabwo nzaryibagirwa. Arambwira ati burya iyo umuntu akiri umwana muto, ibibazo byose ahuye nabyo yishingikiriza kuri papa, kuri mama. Atari ko iyo umaze gukura, papa yashaje, mama yashaje, ntabwo wongera kubona abo ubwira. Ataho rero niho haturutse gusenga. Ati noneho ukagenda ugapfukama ahantu ukabwira papa, ariko utahari, amwita ngo ni papa imaginaire, papa w'igihimbano, papa utabaho. Ariko ndabaza, ese data wa twese uri mu ijuru abaho cyangwa ntabaho? Abo nabize baminuje, ariko ibyo ni bya bibombe, ni bya bisasu njya mbabwira abantu bajya kwiga mu mashuri, byarateguwe muri porogaramu z'amasomo, aho abantu batakiga iyobokamana. Ibyo byavuye mu iyobokamana bijya muri morale, biva muri morale bijya muri etike. Ubu ngubu icyitwa iyobokamana cyashyizwe ku ruhande. Abantu biga amashuri y'ubu bakiga ayo masiyanse, babashyiriyemo ibyangombwa bituma asohoka avuga ngo nta Mana igenda ite, nta Mana ibaho. Karl Marx yatangiye kwandika ibijyanye n'iby'ubukomunisiti mu 1844. Ntabwo byikoze, byakozwe kuri gahunda. Uwitwa Darwin niwe wazanye amahame y'ihindagurika, nawe agamije kurwanya irema, avuga ko nta Mana yaremye, ko ahubwo ibintu byagiye bihindagurika. Ibyo biza muri uwo mwaka w'844. Icya gatatu, idini y'Ababahayi. Iryo dini rivuka muri uwo mwaka rihabwa cyangwa rifite umugambi wo kunga amadini, ecumenisme, guhuza amatorero. Amatorero atafite kwizera kumwe, adafite umubatizo umwe, adafite ibyiringiro bimwe, adafite Imana imwe, ariko bati amadini yose najye hamwe. Bibiliya yo iravuga ngo bwoko bwanjye nimugire mute. Itorero ry'Imana rirasaba abantu kwitandukanya n'abo batizera kimwe. Hanyuma idini ry'Abahayi ryo riza rivuga ngo mwese nimuze tujye hamwe. Nagira ngo mbabwire ko bishoboka ko muri uyu mwaka, uyu wa 2015, ahangaha mu Rwanda hazabera igiterane mpuzamadini cy'isi yose, kuko byasezeranywe n'umugabo ubihagarariye ubwo yari ari mu Rwanda umwaka ushize, ndetse avuga ko icyo giterane gishobora kuzabera mu nyubako ya Convention Center hariya hakurya
iyo mpareba muri iyi minsi mbona hari imyiteguro idasanzwe, hari imirimo myinshi cyane nk'ahashobora kubera ikintu. Icyo gikorwa cyo guteranyiriza abo bantu bose b'isi yose mu Rwanda ubwo bifite byinshi bisobanuye, ariko itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi ntabwo rizigera na rimwe ryemera gufatanya n'abantu igihe cyose bahakana amahame y'ukuri shingiro ryo kwizera ya Bibiliya. Uwajyayo akavuga ati yewe ndarihagarariye, azahagarara wenyine, ntabwo azaba ari kumwe n'Imana, ntawe uzaba yamutumye, kuko amahame twizera aravuga ngo Imana imwe, umwami umwe, icyiringiro kimwe, umubatizo umwe, gahunda imwe, byose bihamanya n'ijambo ry'Imana. Ndahamya rero yuko abantu bariho uyu munsi bagomba kwitondera cyane ibintu biriho. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo mu gihe kizaza abantu ntibazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya, bazaba bashaka kumva inyigisho zihuje n'irari ryabo. Ibi rero nk'uko tumaze iminsi tubibona, tuzabona yuko kwiyemeza kuba mu ruhande rwa Yesu ni ukwiyemeza kuba umwanzi wa Satani n'abadayimoni. Ariko ikintu kinezeza ni iki? Ni uko abantu bari mu ruhande rw'Imana bazatsinda nk'uko Yesu yatsinze. Ntabwo tuzatsindwa, tuzaba mu ruhande rwa Yesu. Birashoboka ko wagirirwa nabi, birashoboka ko wagerwaho n'amakuba, birashoboka ko wajya mu nzu y'imbohe, birashoboka ko wabura akazi, birashoboka ko n'umuryango wawe wakwanga, birashoboka ko wagerwaho n'ibibazo bitandukanye, ariko abari mu ruhande rw'Imana bazanesha nk'uko Yesu yanesheje. Uyu mugoroba Imana ibagirire neza. Guhitamo Yesu ni uguhitamo ubugingo, guhitamo ibihimbano by'abantu n'amagambo y'abantu ni uguhitamo Satani. Uku kuri kugomba kwigishwa amahanga yose. Matayo igice cya 24 umurongo wa 14 haravuga ngo kandi ubu butumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa amahanga yose, ngo bubere amahanga yose ubuhamya, ngo nibwo imperuka izahera kwigenza ite ize. Imana izakoresha uburyo bwose kugira ngo ubutumwa bwiza bugere ku muntu wese. Uyu munsi iri torero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi niryo ryahawe ububasha n'imbaraga byo gukoresha ivugabutumwa ry'ibyogajuru. Nta rindi torero ku isi rirabishobora, bidatewe n'uko turi abakire kurusha abandi, ahubwo ni uko duhagarikiwe n'Imana ishobora byose. Icya kabiri, iri niryo torero rishobora kumara ukwezi rikiyongeza ukundi, rigafata ukwa gatatu, rivuga ridasubira mu byo ryavuze ejo, kuko isoko tuvomaho ni isoko idakama. Ahandi hose iyo bakoze ibiterane ntabwo barenza iminsi 3, kuko ibyo bavuga ubwo biba bikamye, nta kindi baba bafite cyo kuvuga. Ariko Imana yaduhaye icyo tuvuga gikomoka mu isoko, isoko itagenza ite idakama. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga, rifite ubugi, ni inkota ityaye amugi angahe yombi, kandi iyo risohotse, iryo jambo iyo risohotse ngo risohoza icyo Imana yaritumye. Ntabwo rero dukwiriye kugira ubwoba, duhagarikiwe n'Imana ishobora byose. Igihe nasomaga Bibiliya nkiri umuprotestant, nsoma iyo sabato, nayigizeho ikibazo gikomeye. Nibaza ni kuki naba nduhuka ku wa mbere
w'iminsi 7 kandi Imana imbwira kuruhuka ku isabato y'umunsi wa 7. Icyo gihe impaka zabaye ndende na data nawe yakundaga gusoma, arangije anzanira ibitabo yari afite bibasha kumfasha kumva neza ikibazo uko kimeze, biranga bibiyanga. Agiye kumva yumva ngo narabatijwe mu itorero rya Adventiste umunsi wa 7. Icyo yakoze ni iki? Yagiye kuvugana n'umusenyeri wari uriho icyo gihe witwaga Sebununguri Adoniya. Nkora iki ku mwana wanjye ncitse agiye? Undi amwoherereza undi mubwiriza butumwa Protestani wari warize cyane, ati genda muganira arakubwira icyo wakora. Icyo uwo muntu yamubwiye ni iki? Yaramubwiye ati uzagenda ujye muri library bita library Caritas, uzabona ibitabo byandikwa n'ubwanditsi bita edition Emmaus. Uzasangamo igitabo kivuga iby'Abadventiste, kibaza ngo les Adventistes du 7e jour ont-ils raison, cyari mu Gifaransa. S'Abadventiste umunsi wa 7 bari mu kuri. Icyo gitabo agiye kukireba asanga nta bihari, bati kugira ngo ukibone nuko utanga amafaranga y'amanyamahanga tukakigutumiriza mu Busuwisi aho byandikirwaga. Nagira ngo mbabwire ko amafaranga y'amadolari yatanze hari muri 86, ntabwo nzi uko angana. Noneho igitabo baragitumiza barakizana. Igitabo uko ubwo nakibonaga ngisoma ni igitabo gitoya cyenda kungana na kugana Yesu. Ndasoma ndareba nsanga mu by'ukuri ahubwo ibyo kirimo kivuga kirimo gushimangira kwizera kwanjye. Noneho rero nsohoka mu cyumba nagisomeragamo mwenyura, abonye mwenyura agira ngo nje kumubwira ngo amena, noneho menya ukuri bya bindi narindimo mbivuyemo ubu ndagarutse. Ndamubwira nti ubu ndushijeho kuba umudivanisti umunsi wa 7. Bibi bibazo byaradutandukanije, biba ikibazo gikomeye. Arambwira ati kubera iyo mpamvu rero ntukiri umwana wanjye, amategeko yanjye urayanze, gahunda z'umuryango urazanze, ngaho rero genda ubwo uzabaho uko iyo Mana uvuga izabishaka cyangwa se uko bizajya. Reka mbabwire, iyo Satani akujugunye ku bwa Yesu, Yesu aragusama. Nibyo koko haciyeho imyaka runaka mfite ibibazo bikomeye by'ubuzima, ntabwo byo nabyirengagiza, ariko ntabwo nzibagirwa muri 93 igihe kigeze cyo kugira ngo nshake nubake urugo rwa gikristo, natumiye data kimwe n'abandi bose. Ubwo bukwe Evariste yarabutashye ndabyibuka. Icyo ngira ngo mbabwire nuko muri ubwo bukwe bwari ubwa mbere data agera mu rusengero rw'Abadventiste Nyamirambo. Ahageze ahasanga abantu babaruta ubwinshi uko mwicaye ahangaha batashye ubukwe. Biramuyobera, aribaza ati umenya habaye ubukwe 3 cyangwa 4 simbizi. Ariko agiye kubonabona umukwe n'umwe, umugeni n'umwe. Ikibazo cyari mu mutwe ko ari ukwibaza ngo aba bantu bavuye he, subundi bararya iki, baranywa iki, subundi barakirirwa he. Twarahavuye tujya muri reception, agiye kubonabona abantu barariye kandi baranyoye. Hanyuma turangije tujya muri gahunda zo gutwikurura, areba ibintu byose uko byagenze. Arangije afata ijambo nk'umubyeyi aravuga ati mu bahungu 5 nabyaye uyu niwe bucura muri bo.
ariko niba ushatse bwa mbere abandi bose nta n'umwe wabishoboye. Ati ibintu nabonye n'amaso n'ibyo numvise byanyeretse ko umwana wanjye yahisemo Imana. Ati kandi kubera iyo mpamvu nagombaga kumuha inka cyangwa ikindi kintu azajya yibukiraho impano y'ababyeyi. Ati impano muraze iyo Mana yahisemo. Ntabwo ibyo bintu nzabyibagirwa, ntabwo nzabyibagirwa. Igihe nari ntangiye kwibaza ikintu nakorera umubyeyi wanjye ngo amenye iyo Mana nanjye namenye, kandi atangiye kubona akamaro ko kuyizera, nibwo amarorerwa yaje muzi amateka, jenoside iramutwara. Ariko icyo nagira ngo mbabwire ni uko guhitamo Yesu ntabwo ari uguhitamo ubusa cyangwa se ari ugupfa guhitamo gusa. Hitamo mu Kinyarwanda baravuga ngo hitamo imara iki? Imara ipfa. Jya mu ruhande rw'Imana, nibyo intambara zizaza, ariko Yesu azakurwanirira. Kandi naho napfa, naho wapfa wiringiye Imana. Reka mbabwire, uru rugendo rwo kwizera ibyanditswe muri Bibiliya nk'uko biri, ntabwo ari urugendo rwo kugenda uringaringa gusa. Oya, biragusaba kugira icyo wigomwa, biragusaba kugira ibyo ureka, biragusaba kugira abantu runaka mutandukana, biragusaba kugira uruhande uhagararamo. Ariko humura, nuba mu ruhande rw'Imana, Imana nayo izaba mu ruhande rwawe. Ejo tuzareba igice cya kabiri cyongera kutubwira noneho icyo isi irimo gutegurira abantu bahisemo kuyoborwa na Bibiliya gusa. Isi irimo irabategurira iki? Ni iyihe migambi ibafitiye? Ariko se ndibuka umwana, abantu bajya bakunda gusoma igitabo cyitwa Le Martyr des Catacombes. Ni bande bigeze babona icyo gitabo Le Martyr des Catacombes? Yego, ndamubona umwe. Iki gitabo nacyo kiri ku rutonde rw'ibitabo byanditswe na Edition Emmaus. Iki gitabo gisobanura akarengane k'abakristo, kavuga ibyababayeho mu gihe cy'umwaka wa 249 kugeza 251 nyuma ya Kristo. Roma iyoborwa, ubwami bw'Abaroma bwategekaga isi buyoborwa n'umwami witwaga Decius. Igihe abakristo barenganywaga, hari akana k'imyaka 12 gusa kavukaga mu muryango w'abakristo. Noneho ababyeyi be n'abandi bakristo bahunga ko karengane, bahungira mu buvumo bwabaga munsi y'umurwa wa Roma, ariho hitwa Katakombe. Rimwe rero uyu mwana aza gusohoka mu buvumo, ajya gushakira ibyo kurya ababyeyi be kugira ngo babone ikibaramira. Ariko uyu mwana agize ibyago, ageze hanze, umusirikare w'Umuroma aramufata, amwitegereza indoro, areba ingendo, areba uko ameze, aravuga ati kandi kariya kana ni agakristo, aka kana ni agakristo. Umusirikare aragafata ati ntabwo uri umukristo. Umwana araceceka. Ntabwo uri umukristo. Umwana araceceka. Umwana yanga kubyemera, ariko ntiyanabihakana. Noneho umusirikare w'Umuroma yari umunyabwenge, aragafata arakajyana, akinjiza, ashaka kukinjiza mu rusengero rusengerwamo ibigirwamana. Noneho wa mwana ngo w'imyaka ingahe? 12, abonye agiye kumwinjiza mu rusengero rw'ibigirwamana, arahakana ati ntabwo ninjiramo. Umusirikare nibwo yamenye ko ari umukristo. None ati kubera iki? Undi ati noneho ibyo wambazaga ndabigusubiza, ndi umukristo, ntabwo nsenga ibigirwamana. Umwana, ikiganiro baganiriye nihuse cyaje gutuma uyu musirikare
asubirana na wa mwana muri bwa buvumo, bafite n'ibyo kurya bashyiriye ababyeyi, ariko uyu musirikare yashakaga kumenya ibanga ryo gutsinda, ry'ubutwari, ryo gushikama by'abakristo, kuko abakristo bicwaga bose bicirwaga imbere ye abareba, agahora yibaza ati imbaraga, kunesha, gushikama by'abakristo biva he? Niko kubwira uyu mwana ati ndagusabye nyemerera unjyane ungeze mu bakristo aho bari mu buvumo, mbabazi ibanga ryabo. Umwana ati urashaka kubica? Umusirikare ati ntacyo nzabatwara. Umwana ati noneho rahira, rahira mu ndahiro yanyu kutazabagirira nabi. Umusirikare ararahira. Imana yacishije bugufi umutima we, aramujyana amwinjiza mu buvumo. Ariko kuko ubuvumo bwari burebure cyane, ahantu ushobora kugenda ibyumweru 2 n'amaguru utaragerayo, hateye ubwoba. N'uyu munsi harasurwa. Umwana hari ahantu yamukwepeye ntihabonaga, we yari ahazi cyane. Umusirikare aramubura. Umwana aramubwira ati, akumva ijwi gusa ntamenye aho ari, ati niba utazagirira n'aba ababyeyi banjye n'abavandimwe banjye, ongera urahire. Nutarahira ndagusigaha, uzahagwa, ntuzamenya aho uzaturuka, aho uzinjirira n'aho uzasohokera. Umusirikare ararahira. Umwana abona kongera kumufata ukuboko aramutwara. Icyo nagira ngo mbabwire ni uko uyu musirikare amenya ibya Yesu byose yarihariye, abatirizwa mu bidendezi by'amazi byari muri uko kuzimu. Noneho abwira wa mwana ati rero guhera uyu munsi tugiye kujya tujyana gushaka ibyo kurya byo guhahira, duhahire ababyeyi banyu. Noneho umusirikare asohotse n'akakana, bageze hanze basanga barabateze, nanone bombi barabafata. Aho nashakaga ni hehe? Isi ifite imigambi icurira abana b'Imana yo kubatsemba, ariko hari indi migambi. Uwo mwana bamushyiriye umwami w'abami, bamubajije amazina ye n'ibisekuruza bye, basanga uyu mwana akomoka mu miryango ya cyami. Noneho umwami arebye asanga bene wabo bagiye bapfa, ari uwo mwana usigaye. Noneho umwami aramubwira ati wa mwana we, ibyo bintu wagiyemo ni ibiki? Ibyo bitindi urimo ni ibiki? Uzi ko ukomoka mu muryango wa cyami? Ariko uyu mwana washize ubwoba abwira umwami w'abami ati ntabwo uwo muryango ari wo nkishingikirijeho, ahubwo nkomoka mu muryango wo mu ijuru. Umwami ati uzi uwo muvugana nawe? Uzi uburakari bw'umwami Desiyusi? Umwana ashikamye cyane nawe aramubaza ati nyagasani, ese wowe usobanukiwe uburakari bw'umwami Yesu? umwami abonye ko yamaze kumaramaza, bamuha intare ziramurya. Icyo nashaka kuvuga ni iki? Mu gihe isi ifitiye itorero ry'Imana imigambi, Imana nayo ifitiye isi iyayo migambi. Bibiliya iravuga ngo bwoko bwanjye musohoke muri Babuloni, mudasangira n'ab'isi umujinya, mutazasoma ku gikombe, mutazanywera kuri cya gikombe cy'umujinya w'iki? W'Imana. Kandi ngo umujinya udafunguwemo iki? Amazi. Rero nakunda kuba mu ruhande rw'Imana, kuko naho banyica Yesu azanzura. Ese muri uyu mugoroba ko amasaha agiye, hari umuntu wakwifatanya nanjye kuba mu ruhande rwa Yesu? Imana ibagire neza. Reka duhagurukire ku birenge byacu dusenge.